muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe nkaba mbashuje, muri kumwe kandi na bwana Sixbert Musangamfura, umwe mu bagize komite nkuru y'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement, akaba n'umunyamabanga mukuru w'iryo shyaka. Mukaba kandi hamwe na bwana Jonathan Musonera, nawe uri muri komite nkuru y'ishyaka ishakwe RFM, ndetse akaba n'umunyamabanga mukuru wungirije w'iryo shyaka. Nagira ngo rero mbafungure mikoro, reka munyihangane gatoya mfungure mikoro yawe Jonathan, ndetse mfungure n'iya Sixbert. Muvandimwe Sixbert, niba uriho unyumva mikoro yawe imaze kwifungura, nagira ngo ufate ijambo usuza ari watwumva. Muraho murakomeye bwana Joseph Ngarambe. Uraho muri Finland, muvandimwe Sixbert. Nagira ngo ngushimire nyine ko wampaye umwanya muri iki kiganiro. Ndagira ngo nsuhuze kandi mugenzi wanjye Jonathan Musonera, nawe tuze gufatanya kino kiganiro. Ndanasuhuza abanyarwanda bose bakurikira ibiganiro bihita kuri radiyo ishakwe. Nkanasuhuza by'umwihariko abakora ibishoboka byose kugira ngo iriya ngoma y'igitugu iri mu Rwanda iveho, isimburwe n'ubutegetsi buri munyarwanda wese yibonamo. Nkagira ngo nanasuhuze kandi n'abarwanashyaka n'abanyamuryango ba Rwanda Freedom Movement ishakwe. Urakoze cyane muvandimwe Sixbert. Jonathan, wari unyumva? Mikoro irafunguye. Ndakumva neza muvandimwe Joseph. Uranyumva nawe? Ndakumva neza cyane rwose. Rwose reka mbanze ngusuhuze kandi ngushimire ikiganiro cyiza. Uraho mumeze mute aho ngaho mu Bwongereza? Turaho rwose, turashima Imana. Reka ngushimire rero ikiganiro cyiza kuba waduteguriye uyu mwanya ufatawo kugira ngo tubashe kuganira abakunzi bacu, abadukurikira bose. Kandi nsuhuze n'umuvandimwe Sixbert Musangamfura duhuriye muri iki kiganiro, ukunze nawe gufasha abanyarwanda kandi akaba ari n'inararibonye mu bintu bya politike. Mbasuhuze rero kandi nsuhuza abakunzi bacu bagiye gukurikira iki kiganiro, mbasaba kugira ngo babe hafi rwose, baze baduhe inama nk'uko bisanzwe, nk'uko badukurikira mu biganiro byose dukora. Amahoro n'imigisha y'Imana abe abane natwe muri iki kiganiro. Ndagushimiye cyane muvandimwe Jonathan. Reka rero dutangire kino kiganiro twahaye inyito P5 P5 mu muhengeri na FPRDMI ku gitutu gikomeye. Kikaba ari igice cya kabiri cy'ikiganiro twakoze kuwa gatandatu, ikiganiro twakoranye na Dr. Theogene Rudasingwa, na umwe mu bagize komite nkuru ya Rwanda Freedom Movement ishakwe, ndetse akaba nayibereye perezida. Ejo bundi rero kuwa gatandatu tariki ya 21 z'ukwa 10 2017, Dr. Theogene nanjye twaganiye ku mpuzamashyaka P5 imaze gusenyuka no kuri RNC Kataje mu muteremuko. Twashoreje ikiganiro cy'amasaha 2 kuri affaire Rwigara tugira tuti urubanza rurakomeje, ari nako bigenda bigaragara ko ruzagira ingaruka zikomeye kuri opposition, bidasize ariko FPRDMI izonzwe n'igitutu cya Human Rights Watch. Ayo ari amagambo rwose twakoresheje dusoza. Kuri kino gicamunsi Diane Rwigara na nyina Adeline Rwigara bakatiwe by'agateganyo igifungo cy'iminsi 30, bisobanura ko bazakomeza kuburana bafunze. Naho Anne Rwigara yarekuwe by'agateganyo, akaba azakomeza rero kuburana adafunze. Mu yandi magambo afungiye mu rugo mu by'ukuri, kuko muzi ko n'abajepe bajya bahagera cyangwa se abapolisi ni kimwe bose n'abicanyi ba FPRDMI. Uno munsi turagaruka kuri izo ngingo eshatu, ni ukuvuga P5, FPRDMI na affaire Rwigara. Iyi affaire Rwigara nicyo bita talon d'Achille, Achilles heel mu Cyongereza, ni ukuvuga agatsintsino rwose ka Achille kuri Paul Kagame, kuko mu by'ukuri nubwo ari batoteza opposition,
nayo ubwayo ikaba ifite ibintu mu by'ukuri bituma ihora yashwanyaguritse tudahwema kunenga, ariko rero uyu uyitoteza witwa Paul Kagame nawe nk'uko twatangiye muri ya ndirimbo ya Sankara naho abihanura, nawe ntaho ari mu by'ukuri, ndetse nuko kwiyerurutsa arekura Anne Rwigara, ni nko kugerageza kubeshya, kujijisha. Nagira ngo rero bidatinze mpijambo umuvandimwe Sixbert ugira icyo uvuga nyine kuri kino kiganiro, kuri ibi bibazo biri muri P5 isenyutse, mu by'ukuri yasenyutse kuko ni ikizongera kwitwa P5 yasenyutse, ndetse no wenda tubishoboye ntitwiwitindeho cyane RNC nayo iri ku muteremuko twarayivuze, tuzayishakira igihe. Uyu munsi nagira ngo tuze guha umwanya uhagije iri aferi yo kwa Rwigara, aferi ikomeye cyane mu by'ukuri. Rwigara wahotowe n'abo yafashije, n'abo yagiriye neza, kimwe n'uko twabyumvise muri ya ndirimbo nyine aho Sankara asezera kuri Karegeya mu izina ryacu, kuko icyo gihe twari tugifatanyije, avuga ati uretse ko ku byerekeye bya Karegeya byo twakomeje rwose gufata nk'intwari yacu tuhora tutazigera twibagirwa. Nagira ngo rero dutangire kino kiganiro, umuvandimwe Sixbert ugira icyo uvuga. Murakoze. Nanone ku byerekeranye n'impuzamashyaka yitwa P5, icyo navuga cyane cyane ni ikibazo nanjye ubwanjye cyanteye impungenge ejo bundi, kijyanye n'ishyaka n'ukuntu iyo mpuzamashyaka yitwaye ku kibazo cy'ishyaka PS Imberakuri. Nabonye kuko ari ikibazo kibabaje, ndetse bikaba binateye amakenga, kubera yuko isura y'abaharanira guhindura ibintu mu Rwanda, isura y'abavuga ko baharanira demokarasi, ishobora kuba yarahakuye agatotsi gakomeye. Nabonye uko iyo mpuzamashyaka isanzwe ikora, abantu bagenda basimburana mu buyobozi, byari byakomeje nta kibazo. Bigeze kuri PS Imberakuri hazamo ikibazo cy'uko perezida fondateri w'ishyaka bwana Bernard Ntaganda yavuze ati iki ni igihe cyacu cyo kugira ngo nyine tuyobore natwe iyo P5, iyo mpuzamashyaka. Ati ku ruhande rwacu ndashaka kubaha umuntu uzampagararira muri ubwo buyobozi, kubera ko nari maze iminsi nganira n'abarwanashyaka b'ishyaka ryacu, kandi nkaba ari nanjye ufite uburenganzira bwo kugira ngo mvuge uzampagararira. Nabonye amabaruwa yanditse, narayasomye, mbona nta gisubizo nigeze mbona icyo gihe cyaturutse muri bagenzi be yandikiraga. Nyuma aho igisubizo kiziye, nibwo bavugaga bati turagira inama PS Imberakuri ko yaba yiheje kugira ngo ibanze irangize ibibazo biri mu ishyaka. Ibyo nabyo ubwabyo cyari ikibazo gikomeye, ariko nanone ugasanga wabyibazaho ukuntu abantu b'abayobozi b'amashyaka ya politiki ane cyangwa se intumwa z'ayo mashyaka zateranye zigafata umwanzuro nk'uwo, ngo kubera ko rimwe mu mashyaka bari kumwe rifite ikibazo, ibyo bise ikibazo icyo gihe, cyane cyane ko bo baravuga ati ni ikibazo kiri mu ishyaka, kandi perezida fondateri w'ishyaka avuga ati hano nta kibazo dufite, jyewe nka perezida fondateri w'ishyaka ryanjye ndavuga uzampagararira. Abandi bati ntibishoboka, mubanze murangize ibibazo mufite. Ugasanga noneho iyo nkoni bakubitishije PS Imberakuri, iyo nkoni ntabwo ariyo bakoresheje mu gihe RNC yacikagamo ibice, cyangwa se mu gihe FDI inkingi yacikagamo ibice, cyane cyane ko ayo mashyaka yandi mvuze yacitsemo ibice kuko abantu bari mu buyobozi bw'ishyaka baragenda ku mpamvu bagiye basobanura, ku mpamvu impande zombi zagiye zisobanura,
niho wavuga ko hari icyo umuntu yakwita crise, icyo umuntu yakwita amakimbirane akomeye cyane mu ishyaka, kubera ko iyo ubona ubuyobozi bucikamo kabiri, igice kimwe kikajya hari ikindi hariya, ni ikintu gikomeye. Bitandukanye rero nuko umuntu avuga ati intumwa ishyaka ryacu ryatumye ntiyasohoje ubutumwa nk'uko ishyaka ryari ribyiteze, none turayisimbuye. Abandi bati ntibishoboka. Ni ukuvuga yuko mu by'ukuri iyo ntumwa bayirutishije ishyaka, kandi ibyo ugasanga bihabanye n'imikorere yagiye iranga amwe mu mashyaka ari muri iyo P5 mbere, cyangwa se na bamwe mu banyapolitiki bagize icyo babivugaho, bavuga bati twebwe ntabwo tureba abantu, tureba ishyaka. Hariya rero ugasanga uko kwivuguruza ari ikintu gikomeye cyane kigaragaza ko mu by'ukuri abanyarwanda duhamagara tubabwira tuti nimuduhe inkunga, nimudutera inkunga, tujye guhindura ibintu mu Rwanda, dushyireho demokarasi, dushyireho imikorere igaragara neza itarimo ubwiru. Imikorere nk'iyo cyangwa uko kwivuguruza bica intege abo bantu benshi baba baduhanze amaso, cyangwa ndetse na bamwe mu bayoboke bacu ugasanga bibaza batari ko se kwejo mwavugaga mutya, uyu munsi mukamuvuga mutya, turamenya dufata iki tureka iki? Iriya mikorere ni ikibazo. Ariko njye mpamya ko nubwo byagenze kuriya, yenda n'ubundi nk'uko Maître Bernard Ntaganda bivuga, avuga ati ntabwo twakwemera gukomeza kuba insina ngufi. Njye mpamya ko yenda kuko ariko babafataga, bakabafata nk'insina ngufi bagomba gucaho urukoma aho bashakiye. Icyo rero nacyo kikaba ari ikibazo mu gihe abantu bakorana, bamwe bumva ari banini cyangwa se ari ibihangange, abandi babafata nk'insina ngufi, nacyo ni ikibazo. Aho rero ugasanga biraca intege abakurikira iyo opozisiyo nyarwanda, biraca intege abari muri opozisiyo, biraca intege abanyarwanda bahanze amaso abantu bashobora guhindura ibintu bakagarura ihumure mu gihugu. Nakomeje gukurikira nza kubona uko byarangiye, nuko ishyaka PS Imberakuri ryafashe umwanzuro wo kuva muri P5, bikavuga ko nyine kubera iyo mikorere rihisemo kujya nyine rivuyemo ku mugaragaro. Ntabwo nigeze mbona igisubizo cy'abayobozi ba 5. Niba bagenzi banjye turi kumwe muri iki kiganiro mwarakibonye, ubwo turaza kunganirana. Nta gisubizo cyabo nabonye, kereka rero niba yenda barakomeje P5, noneho wari wateye ibibazo muri PS Imberakuri, ndavuga uwo nagira icyo nongeraho, nagira icyo nkunganiraho. Yego rwose mwanyunganira, yenda nabanza nkanagize interuro gatoya. Navuga nti kereka niba yenda P5 yarakomeje igakomezanya n'uwo nguwo mu ishyaka bavugaga bati twamusimbuje undi, aho ntabwo nahasobanukiwe. Joseph Ngarambe, reka ngufashe gatoya. Ahubwo ndetse baritanguranwe bariya nyine basigaye, ni ukuvuga mu by'ukuri ni umuntu umwe ubikora. Baritanguranwe bandikira PS Imberakuri, barayibwira ngo kubera ko mufite ibibazo interne, ibibazo by'imbere, ngo mukwiye gukora un pas de côté. Ibaruwa yanditse mu Gifaransa, ni nyine kuba mwigizeyo gatoya, mukabazagaruka ari uko mubanje gukemura ibyo bibazo. Mu yandi magambo rero babwiye P5 ngo nibe ivuyemo, nako babwiye nako PS Imberakuri ngo niba ivuyemo ngo ibanze ikemura ibibazo byayo ifite imbere. Ntabwo rero bagumanye iyo ntumwa. Ibyanababaje Ntaganda ko yaravuze ati mwaritanguranwe, twarasezeye, none mushaka kuvuga ko ari mwe mudusezereye. Nguko uko ibintu byagenze muvandimwe Sixbert. Murakoze. Urumva rero iyo mikorere nyine ni ikibazo gikomeye cyane. Uko biri kose icyo umuntu yabona ni uko icyari urugaga rwa batanu cyabaye urugaga rwa bane. Ubwo bikaba bigaragara ko uko
icyo kibazo cyacunzwe cyahombeje urwo rugaga, ugasanga ari ingorane kuko ibibazo iteka abantu bakora ntibabura guhura n'ibibazo binyuranye, ariko ikibazo gikomeye cyane ni ayahe masomo dukura muri ibyo bibazo duhura nabyo bya buri munsi. Kuba urugaga rw'amashyaka ruvuga ruti turaharanira guhindura ibintu mu gihugu ari urugaga rw'amashyaka yo muri opozisiyo, ugasanga ahubwo abantu bakoze mu buryo bongera mbese baca ibice mu ishyaka, muri rimwe mu mashyaka agize urwo rugaga. Ni ikibazo gikomeye kandi kibabaje kuko kuvuga ngo nimujye ku ruhande mubanze murangize ibibazo mufite iwanyu mu ishyaka, kubera gusa yuko perezida fondateri w'ishyaka avuga ati inama nkuru y'ishyaka ryacu yafashe ibyemezo bikurikira ko tuzahagararirwa na kanaka, noneho abandi bagasubiza bavuga ngo nimwe mugiye ku ruhande kandi nta nubwo ari mwebwe mwatugenera utuyobora cyangwa se ntimwatugenera ubahagararira muri uru rugaga. Nabyo ni ikibazo kubera ko iyo miryango ya politiki yindi mu by'ukuri niyo ubwayo yagiye ivuga iti duhagarariwe na kanaka, kuki iryo shyaka ryimwa ubwo burenganzira? Icyo ni ikibazo nyine kigaragaza yuko uko turiho dukora harimo ibibazo bikomeye cyane umuntu atakwirengagiza. Icyo rero nagira ngo nongeraho ni icyo cy'uko iyo mikorere iraca intege abanyarwanda baharanira guhindura ibintu mu gihugu, iraca intege abantu bakurikira imikorere yacu badutezeho amakiriro cyangwa badutezeho kuzagarura ihumure mu gihugu, biraca intege rwose. Ni igihe rero kugira ngo abantu bari mu buyobozi bw'amashyaka, simvuga yenda bo muri urwo rugaga rwa P5, ndavuga natwe twese, ni igihe rwose cyo kugira ngo turebe neza, dufungure amaso, turebe amasomo dukura muri ibi byose tugenda duhura nabyo bya buri munsi, maze nibura two kongera imbere hazaza, two kongera gukora amakosa nk'ayo ngayo. Ndumva ari icyo ngicyo nawe mvuze gamirize kugaragara. Ndagushimiye cyane muvandimwe Sixbert. P5 mu muhengeri na FPRDMI ku gitutu gikomeye, igice cya kabiri nicyo turimo uno munsi. Muvandimwe Jonathan, nagira ngo nawe ufate ijambo uhera ushaka kuri ibyo bibazo bibiri, haba P5 haba na RNC, rimwe mu ishyaka rikomeye rigize iyo P5 isigari P4. Mu by'ukuri P5 yararangiye, yarashize nk'uko twabibonye ku gatandatu, nk'uko twongeye kubisura uyu munsi. P5 ntikibaho, yarasenyutse, yararangiye. Gusa rero sinzi niba noneho bazemera kwitwa P4. Noneho umuntu akaba yareba P4 yo ni iki, mu gihe ahubwo amashyaka nayo yigize ari ku muteremuko. Ijambo ryawe Jonathan. Urakoze muvandimwe Joseph, ahubwo uzanye ikibazo naringiye kukubaza, ndetse nabonye uwavuze P5 cyangwa P5 kandi isigaye ari P4 cyangwa P4. Yego, nabuze ntubaza hari wibeshya, ariko wabikoze hari ubizi, ariko mu by'ukuri ikigaragara ni uko ubu ni P4 cyangwa se P4. Yego. Ibi byose byaturutse he? Ibi bibazo mbega biremereye muri ziriya ngingo zigera nko kuri 2 cyangwa 3 waduhaye, ku kibazo cya Fere Rwigara, ku kibazo cya P5 cyangwa se P4. Ibibazo bihari, inkomoko yabyo twagiye tugerageza kubiganiraho. Mwabikozeho ikiganiro na perezida wa Rwanda Freedom Movement Ishakwe, Dr. Theogene, ubushize mutanga ibisobanuro byimbitse bigaragara mu by'ukuri. Ibi bibazo
bituruka he cyangwa se bishingiye kuki? Ndagira ngo abadukurikiye basobanukirwe neza kuko ibi biganiro ni ibiganiro bishingiye ku kuri abanyarwanda batagiye babasha kumenya, batagiye babasha kumva ibyagiye biba byose, bakagira ngo niko bisanzwe. Ntabwo ariko bisanzwe. Impamvu ni iyihe? Impamvu ni uko FPR DMI Kagame yinjiye mu mashyaka ya opozisiyo, noneho aho Kayumba nawe ahungiye tumaze kubaka RNC, nawe agerageza kubaka RNC DMI muri opozisiyo. Ibyo ndaza kubigarukaho mbereke cyangwa se turebere hamwe ibi bibazo inkomoko yabyo. Reka mbanze ngushimire nanone indirimbo y'uyu muhanzi Sankara Kalisi na mugenzi we Rutagengwa Emile, aho bavuga bati igendere Karegeya wanze kuba ingarizwamuheto. Yanze kuba ingarizwamuheto na FPR DMI iramukurikira iramwica. Sankara na bagenzi be nabo banze kuba ingarizwamuheto na FPR DMI ya Kagame, none ejo bundi nanone banze kuba ingarizwamuheto na RNC DMI ya Kayumba. Aha niho nshaka kugira ngo dukurikire neza, turebe ibibazo byimbitse uko iki cyari P5 cyabaye P4 cyari mu by'ukuri impuzamashyaka amwe yo muri opozisiyo. Kandi kikaba ari cyo kigizwe n'ayo mashyaka arimwo mu by'ukuri ibintu twakwita nk'imitwe itatu yoparetingira muri ayo mashyaka. Uwa mbere ni umutwe wa FPR DMI ukoreramo, iyo ndavuga FPR DMI ayobowe na Kagame, ni umutwe wa RNC DMI ayobowe na Kayumba, na hakabamo n'undi musaraba wa MRN DFDR uyobowe n'abiyita imfubyi za Habyarimana. Uru ruvunge nirwo rutuma mu by'ukuri abanyarwanda cyangwa se impunzi cyangwa se abiyopoje kuri iriya leta badashobora kugera kugira ngo bagere ku nshingano zo gukuraho iriya leta no kugaragaza ikinyoma cyayo ari ikintu gikomeye, kubera ko iyi mitwe yombi ifite ibibazo biremereye mu by'ukuri bishaka kugira ngo bikureho uyu mutwe wa FPR DMI, byimike maybe umutwe wa RNC DMI Kayumba cyangwa se MRN DFDR, bongere bimike uwo mutwe wa MRN. cyane cyane ko abenshi muri aba ngaba cyangwa se muri iyi mitwe yo paretinga ari abantu bahetse amaraso y'abanyarwanda bishe, bakaba batifuza ko nuko kuri kwayo maraso yamenetse kujya habona. Ari nayo mpamvu ubona baguma bagenda bagaragaza gati abagerageje kwerekana ko ukuri kugomba kuza imbere ku byabaye ku banyarwanda ndetse bitigeze bihabwa n'ubutabera. Twarabisobanuye mu buryo bwimbitse, dushyiraho na organization ishingiye ku kuri ya Rwanda Truth Commission kugira ngo uko kuri kose kujya hanze, abanyarwanda bazabashe kwiyunga bashingiye ku mateka yabo, ku byababayeho, bahana imbabazi, bahabwa ubutabera, bashaka ikintu cyabafasha kwiyunga. Reka ngaruke kuri iki
mu mavuka ya mbere y'uko biba P5 cyangwa se P5. muribuka neza ko imbere y'ibyo byose habanje ubufatanye bwa RNC na FDU inkingi. icyo gihe RNC yari iyobowe na Dr. Theogene Rudasingwa, FDU inkingi iyobowe na Dr. Inkiko Nsengimana. muri icyo gihe twakoraga imishyikirano dushaka kugira ngo dukore platform. iyo platform twayikoze tumaze kumvikana ku bintu by'ingenzi bijyanye n'ibyabaye mu mateka yacu, twumvikana ku byagiye biba ku banyarwanda n'uburyo dukwiye kuzashyira ukuri hanze kugira ngo kuzaba ariko gukiza abanyarwanda. ibyo ntabwo byahiriye Inkiko Nsengimana na bagenzi be bari bari muri FDU inkingi, kubera ko ntabwo byafashaga MRND-FDR cooperating uko ishaka cooperatinga no gupfukirana ibyaha byakozwe n'intagondwa za FDR cyangwa se z'abahutu bakoze jenoside mu gihe cya 1994. ikindi cya kabiri cyari kiremereye RNC nuko Kayumba nawe ubwe isezerano yari yarasezeranye byo gukora kuvugisha ukuri no gushyira hanze ibya FPR-BMI nk'uko yari yabisezeranye tugubaka iri shyaka. ntabwo yabikoze, ahubwo yagerageje kubaka undi mutwe wa RNC-BMI kugira ngo ukomeze kutunaniza mu mikorere. aha twagize ibyago mu mpera z'umwaka wa 2013 mu ijoro rishyira 2014 dupfusha umuvandimwe wacu Colonel Patrick Karegeya. mu by'ukuri wakomeje kuba RNC hafi atesha Kayumba kubaka iyi mitwe iteye gutya. ni nabwo twabashije kugira ibikorwa bigaragara dukora, ndetse byahaye abanyarwanda icyizere cyagaragaraga ko dushobora guhindura ibintu mu gihugu. nyuma hapfiriye Kayumba yashimuse RNC, noneho ari nabwo ba Mitondero bari bamaze kuza bafite misiyo muri iryo senya. Mitondero aza afite misiyo ya FPR-BMI, araza ajya mu maboko ya Kayumba nawe amushyira muri misiyo ya RNC-BMI. noneho FPR-BMI ibasha gukoresha abo ba Mitondero n'abandi tundi dutwe tw'abasirikare harimo n'abatashye mu gusenya RNC. Kayumba yibwira ngo arimo arabakoresha atazi ko nabo bakorera Kigali. barangije RNC irasenyuka, bisanga i Kigali, etamajoro yose isanga i Kigali. usigaye mbega n'Mitondero ubwo ngubwo nawe wenda amaherezo azataha cyangwa se arakihishe mwaho ngaho azaguma azonge nk'iri ngiri turimo tubona bya P5 imaze kuba P4, ejo yumva yabaye P3, ejo bundi yumva yahenutse. ibi rero byose bituruka kuki? bituruka ku bantu bari hanze bitwa ko bari muri opposition barwanya iriya leta, ariko mu by'ukuri harimo abafite ikibazo cyo kuvuga ngo wakwica Kagame tukikomereza muri system. abandi bati wafata aba Batutsi wenda umuntu yabakoresha tugasubizaho MRND-FDR. ibi byose bikaba akavuyo ku buryo birera urujijo abantu bari muri opposition koko bifuza ko ibintu byahinduka, kugira ngo basobanukirwe ninde mu by'ukuri ufite ukuri ko kurwanya iriya leta
ninde twakwizera, ninde twajya inyuma ngo dufatanye uru rugendo. Aha rero hakaba ari intambara ikomeye cyane yo gusobanura ari byo mu by'ukuri tuvuga, n'ibyo abandi batinya kuvuga, twe turabivuga kuko niwo muti wonyine ushobora gukiza igihugu. Ikindi cya kabiri ni uko ibyaha abanyarwanda twakoze dukwiye kwemera kubyemera, bikatubera umusaraba wacu, kuko ari nabwo tuzabasha kubona umuti wo kuvura ibikomere byatewe n'ibyaha ubwacu twakoze nk'abanyarwanda, ari naho hazaza guhana imbabazi. Ibi rero mu by'ukuri byo muri ibyo mugenzi wanjye Sitiberi yasobanuye, nawe bwana Joseph, mu bijyanye n'ibya P5 na yabaye P4, ibi ngibi ni ukuri ni ikibazo gikomeye cyane kirimo iyi mitwe ikoreramo, kandi hakaba harimo n'abandi bibwira ko hari icyo bafatanya, batasobanukirwa neza imikorere y'iyi mitwe, bari victime y'iyi mitwe ikora gutya. Turababurira, turavuga ibyo rero byose, wenda amaherezo ukuri kuzajya habona babashe kumva. Reka ngaruke ku ngingo ya kabiri y'iki kibazo cya Aferi Rwigara. Iki kibazo cya Aferi Rwigara ni ikibazo mu by'ukuri kibabaje kuko nacyo twakivuzeho ibintu byinshi. Kagame mu by'ukuri ntabwo ni umumafiya, nta kuvuga ngo wangiriye neza, hari umugirira neza cyangwa se uwifuza ko yagirira neza abanyarwanda ngo yibaze ko Kagame wenda yaba inshuti cyangwa se yaba amukunda. Ntabwo bibaho. Iya Aferi Rwigara yishe uyu mubyeyi, amuvutsa ubuzima bwe, avuta aba bana umubyeyi wabo, agira Adeline umupfakazi, ndetse n'inshuti za Rwigara azigira imfubyi, abandi baba bapfakazi mu by'ukuri. Kubera iki? Kubera ko Rwigara yari umuntu wafashije abantu benshi, yari umuntu w'imfura, wabashije gufasha imiryango myinshi. Ntibyaciriye aho, nyuma y'urupfu rwe basenye inzu ye. Numvise imiborogo y'abana be, aho uyu mwana w'umukobwa Diane Rwigara yagerageje gushaka kwiyamamaza ngo abe perezida, noneho idosiye igeze ku mutwe, aho Kagame yabateguriye urupfu rw'iyicarubozo ari rw'uyu muryango umazemo iminsi. Ibi byose mwumva bakina bavuga ngo babakatiye ngo iminsi 30 iyo kuba Diane Rwigara na mama we Adeline ngo bakaba barekuye Anne by'agateganyo. Ibi byose ni ikinamico, ntabwo ari uburyo bw'urubanza, ni ikinamico. Igihari ni uko urubanza uko baruteguye, Kagame yarangije kuruca, baracyakina iyi teatre kugira ngo irangire, noneho babone kubaha ibyo babateguriye. Ibi barimo ni toca yo kugira ngo babe babatocaringa muri iyi minsi bitwa ngo bari mu rubanza, ariko mu by'ukuri nta rubanza rurimo, kuko niyo ukurikirana ibyo baregwa nta kintu na kimwe gifatika cyakagombye kuba kibafunze. Ibi rero bifatanye n'iki, nk'uko twagumije kubisobanura, bifatanye n'iterabwoba cyane cyane ku Batutsi, kwereka ko
kagame ari we gihangange nta muntu n'umwe ushobora kumujya imbere cyangwa kumubuza icyo atekereza, cyane ko anabivuga no mu madisikuru ye. Ikindi cyihishe inyuma y'ibi ni uko kagame ashaka kwereka cyane cyane abatutsi b'abaresikape ko ari we kamara, ko uyu muryango wa Rwigara uko jyewe mfite amakuru n'ibiri imbere bigiye kuzaza, kwerekana ko uyu muryango wifatanije na Kayumba uzaba afatanije na FDLR ifatanije na FDU. Ibi byose ni ibintu by'umutego bigiye kuzaza bikurikira muri uru rubanza, cyane cyane ko leta y'amajoro ya Kayumba iri i Kigali izanashinja aba bantu, izanashyira ubufatanye bwabo n'ibintu mu by'ukuri bizagaragara mu bihe biri imbere. Aha rero ni ikinyoma gikomeye Kagame arimo atega kugira ngo arebe ko byibuze abatutsi bamugarukira, batekereza ko atari ugutoteza abatutsi ahubwo ari abagome bafatanije na CDR, bafatanije na FDLR. Buri gihe yita ko ari abateroriste, yita ko ari interahamwe, kandi ugasanga interahamwe afite mu gihugu cye akoresha mu buyobozi bwe nizo nkuru ni nazo nyinshi kurusha izo avuga zo muri FDLR. Aha rero ugasanga agiye kubihuza, yereke abatutsi mu gihugu ati dore narababwiye aba bantu bafatanije na FDLR na CDR bagiye bisha abatutsi, barashaka kugaruka gutsemba abatutsi. Aba batutsi rero bifatanya n'aba bantu n'abanzi b'igihugu bakwiye gupfa. Abanyarwanda babyumve neza, uyu muryango ni victime. Mbere y'uko Diane afata icyemezo cyo kujya kwiyamamariza umwanya wa perezida, twakabanje kubaza Kagame n'iki cyatumye yica se, nyuma yo kwica se agasenya inzira. Uyu munsi wa none hakaba hataragaragazwa uwishe se bavugaga ko yahungabanye. Kugeza ubu bakaba bataragaragaza icyatumye basenya iriya nzu Kagame yasanze ihagaze mbere y'uko anahunguka agaruka mu Rwanda. Murakoze Bwana Joseph, kugira ngo nawe wagira icyo wongeraho. Ndagushimiye cyane muvandimwe Jonathan, si byinshi byo kongeraho, akantu kamwe gusa. Uravuga uti Eta Major ya Kayumba Nyamwasa yibereye i Kigali, kandi niyo FPRDM iteganya kuzafataho nk'abatangabuhamya mu by'ukuri babafasha gushinja abantu ibintu bidafatitse. Mu kanya nyine twatangiye tuvuga tuti urubanza rwa Diane Rwigara, umubyeyi we Adeline ndetse na murumuna we Anne, ko urwo rubanza noneho ngo bagiye kurujya imuzi. Gusa rero nk'uko nawe wabivuze, urwo rubanza batangiye kuvuga ibintu by'imuzi mu by'ukuri, banerekana neza icyo bita guplanta decor. Gusa nyine n'uwerekanye nyine uko ibintu bizagenda, bavuga yuko harimo abagiye bavugana na Kayumba Nyamwasa, n'abo kwa Kayumba Nyamwasa barimo bariya ba Jean Paul Turayishimye n'abandi. Kuvugana sinzi niba bijya bibyara icyaha, uretse muri za repubulika icyo bita muri za banana republic nka ziriya, n'ubucamanza nyine n'ubushinjacyaha nyine budafashe, butarimo n'ubwenge. Ariko rero uri ku gitutu nk'uko mwagiye mubibona, nk'uko ndetse tuza wenda mu musozo kubireba, n'ubu barakikomye ikintu cyitwa Human Rights Watch, nacyo kiriho kibabwira kiti bimukora si byo. Abantu mumaze iminsi bagenda banyuruzwa, urubanza rwa Diane Rwigara na nyina na murumuna we muranabakubita, mwumvise ukuntu bitotomba.
ibyo tuwenda turaza kubishakira akanya bita Human Rights Watch ngo uyobowe na Kenneth Ross ngo ni imbwa y'interahamwe wumvise umudepite yamututse n'ibindi bitutsi ibyanyibukije aha ndiho ndabwira Sixbert Musangamfura ndi busabe gufata ijambo mu kanya none turangiza ku gatoya na akantu gatoya na Jonathan hari aho nyine batutse ejo bundi batuka Human Rights Watch cyane cyane uyoboye bavuga ngo ni imbwa y'interahamwe ibyanyibukije amagambo ibitutsi Paul Kagame shebuja aho ngaho batukana nyine nawe utukana nkabo aho yigeze gutuka umudamu rwose wari ukomeye muri Human Rights Watch Alison de Forge Imana imuheruko ridashira amutuka ngo uriya mugore ngo asigaye agendera ku mutwe yavuze ikintu nk'icyo ngicyo mu by'ukuri mu yandi magambo no kuvuga ko agenda amaguru ari hejuru akaba nyine umutwe uri hasi ari wagenderaho wenda araza kubinyibutsa neza umuvandimwe Sixbert ariko hagati aho ngaho Jonathan ikintu nagira ngo baze wavuze uti Etat Major ya Kayumba Nyamwasa iri Kigali irahari koko byanyibukije ko mu ntangiriro z'ukwezi kwa 10 k'umwaka ushize no kuvuga ko hashize umwaka rwose wuzuye n'icyumweru cyangwa na bibiri umwaka uruzuye Major Emmanuel Nkubana abura irengero bivugwa ko yashimuswe ariko rero ibitangaje muri RNC utakumva bavuga bati dutabarize Emmanuel Nkubana tubwire ziya za Human Rights Watch zivuge ziti umuntu wacu ari he ibyo bintu Jonathan nagira ngo bivugeho gato cyane mbere yo kugira ngo duhe ijambo Sixbert. urakoze muvandimwe Joseph aha niho tuvugira RNC-DMI iyo tuvuga Kayumba niwe wubatse DMI muri FPR bafatanyije na Kagame. Iyi mikorere rero ni kimwe na Kagame yagukoresheje ibyo gukoresha bikarangira cyangwa se ugapfa biba birangiye nta kindi gihembo na Kayumba rero aba benshi twagiye tumwereka ko bafitanye imikoranire na Kigali yanga kubyumva ejo bundi aho bivugwa ngo yarashimuswe cyangwa se ashobora no kuba yaritahiye mu by'ukuri ngira ngo byamuteye ipfunwe cyangwa se n'ibya bindi byo kuvuga ngo icyo nari mutezeho kirarangiye nta kindi kandi tubwira abatwumva ko Kayumba ni nawe ukoresha itahuka nigeze kubabwira uko yasabye kunkura kuri radiyo itahuka kubera ko nari ntangiye kuvuga ibya FPR-DMI yari ayoboye igihe yari akiri mu Rwanda bankura kuri radiyo yabujije Serge kuba bagira icyo batangaza kuri Nkubana kugira ngo hari akantu Serge yanditse kuri Facebook ye avuga ko Nkubana leta ya Kigali yamushimuye. Ikindi kigaragara ni uko sinatabarizwa aho ni ikibazo gikomeye n'ibyo nakubwiye ngo kuri bo iyo atakigufitemo inyungu nubwo wapfa ibyo ntibimureba nguwo Kayumba uriyo imikorere ye ni uko nguko bimeze kugira ngo n'ejo bundi wabonye se uravuga Nkubana ntabwo uvuga Rwarinda yakoresheje yigira i Kigali ejo bundi bamurashye nabwo abwira ati muramenye ntimugire icyo muvuga bararuca bararumira ibyo byose byagiye bigaragara nyuma n'ubu ntacyo itahuka ntacyo byigeze rivuga murazi neza Apollo yaragiye abo ni abasirikare bakuru ni abakapiteni n'abamajoro araruca ararumira abo rero nibo Kigali igiye gukoresha kuko nibo yakoreshaga muri ibyo bintu bye mu byo twari twaramubujije tumubwira tutisigaho ibi bintu n'aba bantu urimo ukoresha ni aba Kigali kandi bizagira ingaruka kuri wowe ntara y'imisi kugeza dutandukanye none ngaho nizo ngaruka zirimo ziba ni nabyo ubona aba basore n'inkumi bo muri RNC barimo basezera bamaze kubona neza ko ibyo twavugaga ari byo nabo barasohoka mu by'ukuri ni uko nguko biteye ni imikorere ya DMI ni uko imeze
nta gitangaje hagati ya Kagame na Kayumba, imikorere ni imwe. Icyo bapfa ni ubwo butegetsi, umwe agomba kwica undi byanze bikunze, nuko bimeze. Ndagushimiye Jonathan, ndagushimiye cyane. Reka tugaruke kuri affaire Rwigara, aho umucamanza Paul Kagame, niwe mucamanza nk'uko twanabivuze n'ubushize kwa gatandatu ejo bundi, aho umucamanza Paul Kagame yashatse bigaragara ko yashatse kujugunyira igufa abamwotsa igitutu, abo yisimbwa z'interahamwe, abo ba Human Rights Watch n'abandi nk'abo ngabo, kuko arabatinya mu by'ukuri, aho nyine muri uko gushaka bajugunyira igufa, nkoreshe iyo terme kuko ibaho, no kubeshya ko hariho justice ikora. Yavuze ati wowe Anne Rwigara y'uburana niwe ruciye burya, kuko n'ubundi kuba ntabwo rwa rubanza rwo mu mizi ntabwo byasabaga byinshi, kubona batararuciye nuko Kagame atarahari. Noneho uyu munsi arahari, rero yaruciye. Atane Rwigara we jya mu rugo se kwenda iki, uzajya uburana witaba nyine, uza kuburana nyine urubanza ariko udahambiriye amapingu, uvuye no mu rugo waharaye. Icyo ni uko urwo rugo narwo rwabyo n'ubundi buroko buteye ukundi, ibyo nabyo ni ikindi kibazo. Ariko rero hagati aho ngaho mbese harya ubundi iyo minsi yose Anne Rwigara afungiye iki? Umubyeyi we Adeline we afungiye iki? mukuru wa Anne ari we Diane we afungiye iki mu by'ukuri? Niye mpamvu niba hari ibyo kuburana bihari, ahubwo nabo batagombye kuba baburana bava mu rugo, kuko ntabwo byumvikana. Nuko nyine ngo ntawurana n'umuhamba, igihugu gitegetswe n'umwami w'umusazi. Jonathan Musonera aribuka ko twakunda kwita kuri radiyo yacu zose na kuri zacu twazishinze, hari kwitahuka nkiriho, hari no kuri radiyo Ihuriro, twakunda kwita Kagame ko ari Yuhi wa gatatu Mazimpaka, wari umwami w'umusazi, ngo ariko akaba n'umusizi, uretse ko Kagame atari umusizi, nyine ari ishyano ryagwiriye igihugu. Umwami w'umusazi rero uca imanza ariwe Kagame, yabikoze gutyo. Ariko rero ibikomeye biri imbere nk'uko mugenzi wacu Jonathan amaze kubivuga, kandi arashaka gukukumba mu by'ukuri opposition ifite ibibazo tudahwema kuvuga, twagiye tunongera kugarukaho, ariko arashaka kuyimaraho burundu, kuko ntiyihanganira nyine ikintu cyitwa opposition. Kuri we ni igihe cyo gutwika, cyo gutsemba opposition, ikindi cyo agatsemba uriya muryango. Kuvuga ngo Anne Rwigara yasubiye mu rugo, ntabwo yamushubije ruriya ruganda bamwambuye, ntabwo yamushumbuje ibyo bashenye, ntabwo yamushubije amakonte yabo bahagaritse n'ibindi byose babanyaze kuri ngo nasubire mu rugo. N'ubuhenda abana ni rya gufa nyine ashaka kujugunyira abamuriho, ariko twizere yuko nako bazi ubwenge, barabona neza ko ariho ashaka kwinyagambura no kubeshya isi. Ijambo ni ryawe Muvandimwe Sixbert. Murakoze Bwana Zifungarambe, ndagira ngo nanashimire Musonera ibitekerezo amaze gutanga bikomeye. Nkagira ngo ngaruke kuri iki kibazo cy'urubanza rw'umuryango wa Rwigara. Mu by'ukuri mbona uru rubanza mbona ruzahindura amateka y'u Rwanda, amateka y'ubutegetsi bwa Kagame, kubera yuko mbona ari nk'igihu gikonkobotse kikavaho, noneho ibyo cyari gihishe bikagaragara. Ndavuga cyane cyane ku bantu bari bagifite ibyo bibazaho, bumva ko buriya butegetsi bwa Paul Kagame kuko hari inyungu z'abanyarwanda cyangwa se inyungu z'abanyarwanda b'abatutsi bwaba burengera. Abantu barabona ko ubutegetsi bwa Kagame ni akazu kariho karengera inyungu zako bwite. Mbona rero bizahindura amateka, kubera yuko ibyo ririya yicwa rubozo uriya muryango uriho ukorerwa
biriya byo kwambika ubusa umuryango wose ni ubutumwa bukomeye ku batavuga rumwe na leta y'u Rwanda, ni ubutumwa bukomeye ku bantu bose bavuga bati turashaka amahoro muri iki gihugu, turashaka igihugu buri wese afite ubwisanzure. Ni ukuvuga yuko abantu bavugaga bati turi muri opposition, turiho turaharanira guhindura ibintu mu gihugu bajenjeka, babonye isomo rikomeye cyane ko ni irindi somo rikomeye bongeye kubona ko bitazashoboka ko iriya leta ya Paul Kagame itazabyemera nabo. Ni icyuho gikomeye mu Batutsi nanone, kubera ko kugira ngo nka Kagame uvuga ati jyewe iyi leta yanjye yubakiye ku kintu cy'uko bahagaritse itsembabwoko ryibasiye ubwoko bw'Abatutsi, noneho bakaba bari bamaze iminsi, agatsiko kari ku butegetsi kari kamaze iminsi kagenda kibasira bamwe na bamwe. Ndumva mu biganiro byahise kuri radiyo Ishakwe mwarabisobanuye inshuro nyinshi cyane, ndetse mutanga n'ibimenyetso byinshi n'amazina, ibintu bifatika cyane. Ariko noneho aho bigeze biragaragaza ko agatsiko aho kageze ari simusiga. Ikindi cya gatatu navuga ni uko biriya bintu bisenye ya laissez-passer leta y'igitugu ya Paul Kagame yagenderagaho mu mahanga hirya no hino, ivuga iti twateje umugore umwari n'umutegarugori imbere ndetse no muri politiki. Biragaragara rero ko Diane Rwigara kuva yavuga ati ngiye kwiyamamaza, mu by'ukuri nicyo cyakururiye ishyano mama we ndetse na murumuna we. Umuryango ubwawo wari umaze iminsi utotezwa, kuko muri iryo totezwa ni naho nyakwigendera Asina Paul Rwigara yicwa nabi, kuko mwabisobanuye mu biganiro biherutse. Yicwa urubozo ku manywa y'ihangu, abantu babireba bashirira mu nda baraceceka, umuryango urihangana. Ariko noneho bigezaho bavuze bati uyu muryango ni ukuwuzimya burundu, bashaka uburyo bwose bwo kugira ngo bawushonjeshe, bawambure imitungo, bagire bate. Ubu aho bageze ni ukuwukoza isoni ku mugaragaro mu Banyarwanda, kugira ngo bahindure ba ruvumwa, noneho babone uko babacoca nta n'umwe ubaririra. Ibi rero ni ibintu bikomeye cyane bizatuma Abanyarwanda, niba hari abantu b'abagabo bakirimo, ni ibintu bizabakuruguta, bigatuma bavuga bati ntabwo dushobora gutuma ishyano nk'iri rikomeza. Niyo abantu, si ukuvuga ngo abantu bazahita babona ibisubizo ako kanya kuri uwo munota, ariko rero ikintu nk'iki ngiki ndahamya ko kizasigira igisare gikomeye cyane ubutegetsi bwa Paul Kagame, ndetse nkaba nanahamya ko amateka yabwo azahinduka burundu, kubera yuko icyo gisare ndabona ari simusiga, ni igisare gikomeye cyane. Kuba rero uriya muryango ukomeza gutotezwa, abantu bakabirebera ku butegetsi, burumva ari nk'isomo buriho buha abantu bose bavuga bati turashaka guhindura ibintu mu gihugu, batuwari wese uzegura agatwe tuzakamena. Bikaba ari bya bindi by'uko banigamba bati warwanya iyi leta uri hano mu Rwanda, wayirwanya uri hanze, aho uri hose tuzakugeraho tukumena umutwe, tuzakugeraho tukwice. Kandi koko ubutegetsi bwa Paul Kagame bwagiye bwicira abantu mu mahanga baburwanya ndetse no mu gihugu. Nkaba mbona rero kuri ruriya rubanza icyo navuga rwose ni icyo ngicyo cy'uko ruriya rubanza ruhinduye amateka y'ingoma ya FPR Inkotanyi. Kuba bavuze bati Diane Rwigara nagume mu munyururu hamwe na mama we, noneho Anne natahe, biriya nyine nabyo bikaba ari iby'agateganyo by'iminsi 30. Biriya nabyo ntacyo bivuze, nta n'icyo byongera ku kibazo uko giteye. Cyane cyane nakurikiye ruriya rubanza nkumva ibyo barega, cyane cyane reka mpere kuri Adeline, kuko ni umubyeyi, ni mukuru kuri abo bose bariho batotezwa. Baravuga bati baramurega ibintu ngo by'ingengabitekerezo, bakavuga ngo ibintu yatutse abapolisi ngo baje kumufata, ngo avuga yuko ngo bameze nk'interahamwe cyangwa se ko n'abari interahamwe. Numvise ahanini ibyo bashingiraho bamurega ni ibyo, ibindi wenda bakavuga ngo hari abantu bagiye bavugana nabo
bari hanze y'igihugu cyangwa se avuga nabi leta. Ariko mu by'ukuri nkurikije uko leta yisobanuraga muri biriya, berekana yuko biriya byakozwe nyuma y'uko abajepe bagiye muri urwo rugo bakarumaramo icyumweru, abantu baboshye basa naho banambaye ubusa nkurikije uko nagiye mbyumva. Noneho aho bazaniye abanyamakuru kugira ngo, kubera ko abantu bose barasakuzaga bati umuryango waburiwe irengero, umuryango wose, nibwo hakozwe ikinamico, polisi izana abanyamakuru, noneho bavuga ko ngo baje kubajyana kwitaba ku ngufu kubera ko ngo polisi yabatumyeho bakihisha bakabura ntibagaragare. Nibwo ayo magambo yavuzwe. Ukibaza uti niba amagambo leta ishingiraho irega ari amagambo y'icyo gihe yavuzwe uwo munsi, cyangwa se ibyo polisi, kuko niho polisi ivuga ko yagiye kubashaka baranze kwitaba, tuvuge ko aribwo bambaye za telefone zabo n'ibindi byose bakanakuramo n'ibyo bavuga bakuyemo, bakaba aribyo baje kurega Adeline. Icyo cyumweru yari amaze ari mu mapingu ari kumwe n'abajepe, icyo cyumweru yaziraga iki? Bamushakagaho iki? Bikaba uvandimwe Sixbert, nagira ngo mbabare ngo uce mu ijambo ndihe Musonera, kuko telefone ye ishobora guhagarara, wenda ari gusubiza rwose narangiza umbabarire gatoya. Jonathan Musonera, niba uriho unyumva, niwe wakunda kuvuga uti akamasa kazazimara kazivukamo. Paul Kagame rwose n'umwanzi w'abatutsi mu by'ukuri. Nagira ngo ube wafata umunota umwe cyangwa ibiri usoze, noneho mbone gusubiza ijambo mugenzi wacu Sixbert nawe asoze. Ijambo ni ryawe Jonathan. ubanza Musonera nyine telefone yamutengushye, ariko yakundaga kuvuga ati akamasa kazazimara kazivukamo. Ayo magambo yagiye akoresha cyane tugishinga ihuriro. Nagira ngo rero wongere ufate ijambo Sixbert, ngiye kureba niba namugarura muri studio. wafate ijambo wongera ukayisubirana. ubwo akomeza nyine navugaga nti byinshi mu byo numvise biregwa Adeline Rwigara ni ibintu bavuga ko yavuze icyo gihe nyine hakorwaga iryo kinamico, bazanye abapolisi mbese abapolisi baje bitwaje abanyamakuru, bakanavuga ko muri icyo gihe nyine aribwo bafatiriye n'amatelefone yabo n'ibindi, kuko bemeza ko aribwo kumugaragaro mbese polisi yari igize ikikora kirebana n'uwo muryango. Noneho ugasanga ibyo barega mu by'ukuri biravuguruza ibyari bimaze iminsi n'iryo yicwarubozo umuryango wari umaze icyumweru ukorerwa. Ibiregwa Diane Rwigara byo nabyo ni urukozasoni ntawakwirwa bitindaho, n'ukuntu byagiye bihindagurika nabyo ubwabyo bigaragaza isura cyangwa se n'ishusho y'ababarega uko iteye. Noneho kuri Diane Rwigara ho nabyo ahubwo abantu baribazaga, si nawe wenyine, abantu baribazaga bati uyu muryango urazira iki? Ndumva rero nk'uko nabivuze ko itotezwa ry'umuryango wa Rwigara rizahindura amateka y'FPR Inkotanyi. Kiriya nk'umuntu mukuru ndacyemera kandi ndahamya ko kizabanguka, nutakibona akazakibona. Tugeze kuvuga ku kibazo cyerekeranye na opposition uko ikora, opposition nyarwanda, mbona dufite ikibazo gikomeye kugarura icyizere mu banyarwanda cyayoyotse kubera imikorere y'abanyapolitiki. Nyine nkabira twahereyeho tuvuga ukuntu urugaga rw'amashyaka ubwarwo rugira uruhare mu gusenya rimwe amashyaka arugize. Ikibazo cy'ubwiru cyagiye kivugwa mu mashyaka, ikibazo cy'ubwibone, ndetse na biriya bintu by'ibisigisigi byo gushaka kugarura ibyo abantu bahunze. Ni ukuvuga nk'abantu bavuga bati ubutegetsi nta butegetsi bwiza bwabaye mu Rwanda nk'ubwa MRN, ugasanga ari cyo abantu baharanira, ugasanga na politiki barimo ubu ngubu mu by'ukuri ubasanga u Rwanda icyo gihe ariho rwatembaga amata n'ubuki, bakumva mu byo baharanira ibyo ngibyo. Kimwe n'uko hari n'abavuye muri FPR Inkotanyi bakavuga bati ikibazo muri FPR Inkotanyi ni Kagame, naho ubundi FPR Inkotanyi uko ikora ibyo ikora ni byiza. Nabyo ugasanga
ejo ugasanga nyine ari ikibazo ku buryo abanyarwanda bataye icyizere bikaba bivuga yuko dufite inzira ndende yo kugira ngo tugarurire abanyarwanda icyizere babone ko dushobora koko kugarura ihumure mu gihugu. Wavuze ikindi kibazo cyerekeranye na biriya abadepite navuga ndetse na leta y'u Rwanda yatutse uriya mukuru wa Human Rights Watch Kenneth Roth, bavuga ko ari interahamwe, ko ari imbwa, ko ari iki, kubera raporo bakoze berekana ukuntu abasirikare bica abaturage, abasirikare bakarasa abaturage, bavuga ko ngo bibye cyangwa bakoze n'utuntu tw'utwaha tworoheje, igisubizo kikaba ari uko ari abasirikare banaza atari n'abapolisi bajya kubareba, ahubwo bakaba ari abasirikare barasa abaturage ku manywa y'ihangu. Numvise n'ibiganiro amajwi y'abaturage batangaga ubuhamya rwose bavuga bati mukuru wanjye cyangwa se umugore wa kanaka nawe yarasiwe hariya mu murima yo kuba ibijumba, n'abandi gutyo, ugasanga rwose ari ibintu byabaye kimomo cyane cyane muri kariya gace ka za Rubavu. Ariko rero nanone ugasanga dusa naho twibagirwa vuba. Hariya niho Perezida Paul Kagame yavugiye ejo bundi ati tugiye kujya tubarasa ku manywa y'ihangu. Yarabyivugiye kandi bihita bitangira koko abantu barabarasa ku manywa y'ihangu. Nta gitangaza rero kirimo kuba rero uriya muryango uharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu ubivuga, leta y'u Rwanda iri tugiye kuwirukana mu gihugu, biriya nabyo nta gitangaza kirimo. Wigeze kuvuga uti Kagame yigeze gutuka uwitwa Alison Deforge wigeze kuyobora uriya muryango, cyangwa se wigeze gukora ku bintu by'u Rwanda cyane ndetse akagira n'uruhare mu gufasha FPR inkotanyi, yaramututse koko. Biriya rero ntibintangaza kubera ko uko leta ya Kagame iriho ibyitwaramo mbona ari kimwe neza n'ibyo muri ziriya za leta z'igitugu zindi, nko muri za Korea za ruguru, bariya ba Kim Il Sung na ba Kim Jong Un n'abandi nk'abo, iriya miryango za Human Rights Watch barazirukanye kera, barazirukanye. Muri Sudani ya ruguru hariya kwa ba Bashir barayirukanye iyo miryango. Saddam Hussein iyo miryango yari yarayimenesheje. Bariya bose ziriya ngoma z'igitugu, iriya miryango irengera ikiremwa muntu, iriya miryango itabariza ikiremwa muntu, hariya hose muri z'ibitugu barayimenesheje, ahubwo naho Kagame yaratinze kugira ngo akomeze yicire uko ashaka. Ikindi nanone azi ko iyo miryango yahaba itahaba, ntabwo amaraso y'abantu ameneka ngo azahere. Iyo miryango yahaba itahaba byanze bikunze, amaraso akomeze kumeneka muri kiriya gihugu, ariya maraso abayamena bazayiryozwa, ndetse n'Imana yaremye abantu ntabwo izakomeza kwemera ko abanyarwanda bakomeza kuvushwa amaraso kuriya mu gihugu cyabo kandi bazira ubusa. Biriya rero ntabwo bizakomeza ngo bihoreho, nubwo bavuga bati Human Rights Watch nigende, ahubwo iba banagiraga vuba n'iyo miryango yose bakayimenesha, ndetse n'inzu za ambasade n'izindi bakabifunga kugira ngo babone uko bagaragaza ubwo bugabo bavuga bafite. Rero mbona biriya ari ibintu byo kwiyemera, ariko nubwo muri uko kwiyemera bashobora no kubikora bakirukana iyo miryango koko, nta nyungu bazabikuramo, cyane cyane ko binagaragara ko aho leta ya Kagame igeze hahandi mbese mu marembera, aho abantu babona ko ibyo leta iriho ikora ari nko kwisema, ari nko kwihima, ku buryo iminsi yayo nanjye ubwanjye mbona ko ibaze. Birumvikana kandi igihe iriya leta imaze, ariko yica, ari kumwe n'amaraso y'abanyarwanda, n'iki gihe ni kinini cyane. Si impamya rero ko kiriya gihe kizakomeza. Murakoze Bwana Yozefu. ngushimire cyane muvandimwe Sixbert. Jonathan nagerageje kugora muri studio, nizeye ko byatunganye. Uranyumva? Ndakumva. Uranyumva nawe? Imana ishimwe ndakumva neza. Mu gihe wari wagiye navuze ni wakunze kuvuga tugishinga RNC ya nyine igeze ku muteremuko, tukishinga wakunze kuvuga cyane uti akamasa kazazimara kazivukamo.
ariko rero mugenzi wacu Sixbert nawe yanzu agira ati ntawica abantu kubamara, ntawe uzamara abana b'Imana. Binyibutsa Adeline Rwigara na Bibiliya ye n'igitabo cye bamwambuye, bariya abantu rwose bateye isoni, ariya madayimoni ku mugani we. Binyibutsa undi mugani nanone wo ku kamasa ugira uti akamasa k'inkunguzi karigata ubugi bw'intorezo. Kagame ni akamasa kazivutsemo kabi, ariko ni n'akamasa k'inkunguzi kuko nako kari kumuteremuko, kariho kararigata ubugi bw'intorezo ku mugani wa mugenzi wacu Sixbert nk'uko rwose yanzuye abivuga. Ijambo ni ryawe muvandimwe Jonathan. Urakoze muvandimwe Joseph, reka nshimire na n'umuvandimwe Sixbert, ngushimire n'iyo migani wibukije, ni imigani y'ikinyarwanda koko nagiye nyikoresha nerekana ko Kagame ari akamasa kazamara inka kazivukamo, cyangwa se ubaho kageze ari akamasa k'inkunguzi kari gata mu bugi bw'intorezo. Yagumije yishingikiriza ku by'abacikacumu, yishingikiriza mu kubeshya amahanga ko yahagaritse jenoside, yishingikiriza mu kubeshya abatutsi, ndetse no gukoresha iyo ntwaro ku bahutu batigeze bagira n'uruhare muri jenoside. Twagiye tubigaragaza twerekana agashinyaguro gakomeye cyane k'imiryango yacu yagiye itabururwa, aho twari twarayishyinguye, ajyana amagufwa y'ababyeyi bacu kuyamanika nyine mu bataho ayereka abazungu ngo ibyo yahagaritse. Ibyo byose ni ingaruka zikomeye cyane. Nanone ngushimire uko ugarutse kuri uyu mubyeyi, uko yababwiye nubwo bamwambuye ijambo ry'Imana, Bibiliya ye n'abana be, ariko ijambo ry'Imana ntirihera. Imana irakwihorera ugakora ayo mabi, ariko iyo igiye kuguhana iraguhana. Dufite ingero nyinshi zikomeye z'abantu bagiye baba ibivume bapfa nabi, kandi na Bibiliya ivuga ngo uremerewe n'amaraso y'uwo yishe azaba ikivume, azazerera kandi ntawe uzamutangira. Niko Kayini yapfuye amaze kwica mwene Minaberi, niko Yuda Isikariyoti yapfuye amaze kugambanira Yesu, niko Farawo w'igihangange n'ingabo ze bakurikiye Abayisiraheli bakagwa mu nyanja, niko Nebukadinezari wari umwami ukomeye cyane yamaze imyaka 7 mu ishyamba arisha nk'amatungo kubw'ibyaha by'ubwicanyi bwo kugira nabi, bwo gusuzugura Imana. Kagame nawe yagiye abeshya, ariko ikinyoma ukirira rimwe ntukirira kabiri. Amaherezo amabi yose yagiye akora niyo arimo amukaraga, niyo arimo amuzungurusha. Ubu rero amaze kuba igicamuke, igisigaye ni iki? Ni uko muzabona umuhero we kandi uzaba mubi. Sixbert yarashoje nyine yerekana ko bikomeye kugira ngo abanyarwanda bashyire hamwe, abanyarwanda bumve, babone ibi byose. Ariko nagira ngo rwose muhumurize ko abanyarwanda baraceceka bakareba, ariko abanyarwanda ni abanyabwenge, ni abahanga, ni abantu bashobora kwikiza umwanzi mu gihe gitoya. Ikindi cya kabiri ni uko amateka yacu yatubereye umusaraba, ariyo mpamvu n'ibi bihe byose hari harabuze ukuri kujya hanze. Nagira ngo rwose mubwire mbere n'abanyarwanda batwumva, dukomeze dushyire hamwe uku kuri, twerekane ibyabaye tutabogamye, twerekane ko umuntu akwiye guhabwa agaciro k'umuntu mbere yo guhabwa agaciro k'ubuhutu cyangwa ubututsi cyangwa ubutwa. Umuntu ahabwa agaciro k'umuntu, umuntu ahabwa icyubahiro nk'umunyarwanda, igihugu
kizagangahurwe n'abana b'u Rwanda bafatanye mu mugongo. Nta yindi nzira ihari uretse kurwanya ikinyoma n'ugikoresha uwo ari we wese, yaba ari uri muri FPR-DMI, yaba ari uri muri MRND-CDR, yaba ari uri muri RNC-DMI, yaba ari undi wese ushingiye ku kinyoma cyo gushaka kumva ko yahera ku butegetsi agafata ubutegetsi akaguma akica abanyarwanda. Ibyo ntabwo bigishobotse, igihe cyabyo cyararangiye, kuko uko ibihe bigenda, uko iminsi igenda yigira imbere, niko abanyarwanda barushaho gusobanukirwa. Ahubwo Imana ishimwe cyane, kuko ku bw'iyi myaka tumaze ikinyoma kizungurukaho, babeshya abanyarwanda babasahura imitungo yabo ngo bagiye kurwana no gukuraho Kagame, ikinyoma kikaba kibagaraguye kimaze kubashyira hanze. Ahangaha niho ukuri gushingiye, niko kugiye gutuma n'abanyarwanda bahindura amaso bakavuga bati ba bantu mu by'ukuri ibyo bavuga ni ukuri, kandi ukuri kuratinda ariko ntiguhera. Aha rero banyarwanda bavandimwe, muhaguruke muhagarare ku kuri kw'ibyo muzi, mugerageze gukiza igihugu n'abanyarwanda muri rusange. Nkaba nasoza ishimira abadukurikiye, kandi nifuriza mu by'ukuri abanyarwanda amahoro n'imigisha y'Imana, kandi nsabira imiryango yose mpereye no ku umuryango wa Rwigara urimwo uzunguzwa na kariya gatsiko k'abicanyi, ndetse n'indi miryango yose y'abafunzwe b'abanyapolitike cyangwa n'abandi, ko ukuboko kw'Imana kuri hejuru yabo, kandi igihe kizagera Imana ikabatabara. Amahoro n'imigisha y'Imana bibane namwe. Murakoze. Nawe ubwawe Jonathan na mugenzi wacu Sixbert n'abanyu bose, cyari ikiganiro P5